ni ukurya umwana w'intama utaramara umwaka udafite inenge. Ibintu byo kwigana ni bibi. Bimwe mu bintu bitumye isihura n'ibibazo nuko ubukristo abantu babugize kwigana. Abantu babona abantu babwiriza na bakaba ngo ngiye kubwiriza. Umuntu yabona undavuga mu ndimi na akaba ati nange ngiye kubyitoza. Abantu babona umwe yabaye pastor ati nange ngiye kwiga theology mbyi. Oya, wirinde kwigana. Ukwire gukora ikintu kubera ko wahawe kugikora na nyiracyo ariwe Kristo. Ndimo ndabatoza kutayoborwa na maranga mutima n'ubushake bwacu cyangwa se n'ubwenge bwo tukayoborwa Zaburi nshya. Ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Dushimye Imana ko uyu munsi iwuduhaye tukongera kugaruka kwiga ku ijambo ry'Imana. Rero bakunzi ba Zaburi nshya, muri iki kiganiro dufite cyamenya Bibiliya turimo kwiga ndetse n'iki gitabo cy'Itangiriro, dushimye Imana yuko yaduhaye ubushobozi n'ubwenge no guhishurwa tukagira byinshi tumenya kuri iki gitabo dukomeje kuvugaho ndetse no kwigishaho. Dushimye Imana ku bw'inyigisho zitandukanye Imana dushoboje kugenda twigisha mu gice cya mbere n'iki gice cya kabiri. Nk'uko mwagiye mubibona zikurikirana, rero mugiye mukomeza mukurikirana igisho ku yindi kugira ngo mutazajya mugira ikibacika. Kandi kindi nk'uko nababwiye, nimuzajya muba mutangiye kwiga inyigisho mujye mufata ikaramu, mufate agenda cyangwa se ahandi hantu mwandika, mugende mwandika imwe mu mirongo dushobora kuvuga ariko tutagiye kuyishaka muri biri ngo tuyisome. Ikindi ni byiza kugira ngo tujye tubikurikirana twabanje no gusenga Imana, kuko riba ari ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana ni umucyo, ni itabaza ritumurikira. Ijambo ry'Imana ni ubuzima. Iyo turimo kubwiriza ntago tuba turimo kuvuga inyuguti zanditse ahangaha, ahubwo tuba tuvuga ubuzima bw'izo nyuguti. Rero dushimye Imana ku byo yakoze mu nyigisho yabanje. Iyo twavuzeho tuvuga icyo ubuhanuzi muri iki gitabo cy'Itangiriro bwavugaga ibigendanye n'amabuye yari hano muri Edeni ndetse n'imigezi yanyuranagamo icyo yasobanuraga. Kuba byibuka muribuka ko twavuze ko iyo migezi yasobanuraga ubuzima, ubuzima budapfa. Cya kabiri twabonye ko ari ya mabuye yavugaga ubwiza bw'itoro cyangwa se ubuhanuzi bwahanuraga ko itorero rizasa. Ikindi twavuze twasobanuye Edeni ikisobanuye, tuvuga ko ari ibyishimo bidasanzwe. Rero twababwiye yuko uyu munsi nitugaruka turi bwige kubigendanya n'ibiti biri mu ngobyi ya Edeni, nibyo twavuze ko turi buvugeho. Rero nibyo tugiye kuvugaho mbere yo kugira ngo dusome ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga Imana. Mana, turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye umugambi mwiza ufite ku buzima bwacu, tugushimiye ko ari wowe tangiriro y'ibintu byose kandi niwe waherezo. Tugushimiye yuko mwami uri Imana dukuye mu rungabangabo, udukura ahantu Satani yiciraga abantu, utugeza mu bwami bw'itangaza mu izina rya Yesu. Watugize abaragwa b'amasezerano, utugira abaragwa b'ubwami. Turagushimye rero, habwa icyubahiro. Turasenze mwami ngo ufashe buri muntu wese ugiye kumva iyi nyigisho, umuhe umugisha, mwambike imbaraga, ijambo ryawe rifate miri imitima iyo ari yo yose yabaye akahebwe. Ijambo ryawe rigere mu mpande nye z'isi, ribashe guhindura ibyananiranye,
abamaze kuba imbata z'ibyaha bitandukanye, ijambo ryawe ribashe guhindura imitima yabo, abamaze gusinzira, abamaze gusubira inyuma, abamaze gutakaza ibyiringiro, ijambo ryawe ribe igisubizo cyabo. Kandi mu izina rya Yesu turasenze mwami, ijambo ryawe rikize n'indwara z'umubiri zisanzwe, indwara zamaze kuba karande zitabonerwa umuti cyangwa urukingo, ijambo ryawe rifite ubushobozi. Waravuze ngo ntago uzaduteza indwara nk'izo wateje abanyegiputa, ngo kukuru Uwiteka ukize indwara ari wo bita Jehova Rafa. Natwe rero kuko twakwizeye, tukwizera mu ijambo ryawe, twizeye ubuzima buturuka muri ryo, kandi ubuzima bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri icyarimwe. Udufashe utwuzuza umwuka wera, dutamika amagambo y'ubwenge, ibyo tuvuga tuvuge tubwirijwe nawe. Kandi mwami, Petero yaravuze ngo nta muntu ukwiriye gusobanura amagambo yo mu ijambo ryawe akoresheje ubwenge bwe, ahubwo ababisobanura guherekera kose babaga bamurikiwe n'umwuka wera. Natwe dukeneye urumuri rw'umwuka wera, dukeneye kuguhishurirwa byagutse cyane, kugira ngo mwami biza n'umucyo kubabyumva ndetse n'abazabyumva. Urakoze kubyumvisha kandi kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome nubundi mu gitabo cy'Itangiriro igice ni cya kabiri. Turasoma duhereye ku murongo w'8. Turasoma umurongo w'8, dusimbuke dusome uwa 15 n'uwa 16 n'uwa 17. Aranditse ngo: Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba, iyishyiramo umuntu yaremye. Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundo cyera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Ku murongo wa 15, Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti: ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. N'aya magambo tugiye kuvugaho avuga kuri ibi biti biboneka muri iyi ngobyi. Nk'uko twabivuze, twarabisobanuye ijambo Edeni, twarisobanuyeho dukoresheje inkomoko y'amagambo. Tuvuga ko Edeni bisobanura land of extreme excitement, cyangwa se land of extreme pleasure. Ni ukuvuga ngo ni ubutaka bw'ibyishimo birenze, cyangwa se ni ahantu h'ibyishimo birenze. Twasobanuye ko Edeni ari Kristo. Edeni yavugwa hangaha ni Kristo, kuko nta handi hantu ushobora kuba ngo ugire ibyishimo birenze, ntago wahabona. Rero tugiye kureba ibi biti Adamu ndetse na Eva bariye, cyangwa se bari barahawe kurya. Turaza kureba n'igiti bari barabujijwe kuryaho, nabyo turaza kubivugaho. Icya mbere, nk'uko twasomye ijambo ry'Imana, twagiye tureba yuko umuntu Imana imurema yafashe icyondo iragikata, irakibumba, irangije kukibumba ihumekeramo umwuka w'ubugingo. Bushize twabivuzeho ko umuntu agizwe n'ibice bitatu. Icyondo cyabumbwe ni umubiri, umwuka w'ubugingo twarabisobanuye, harimo igice cy'ubugingo n'igice cy'umwuka. Twabivuzeho umuntu arimo kubisobanura ashobora gusobanura ko umuntu agizwe n'ibice bibiri, bite nuko bibiri yishobora kugaragaza ibice bibiri cyangwa ikagaragaza ibice bitatu. Ishobora kuvuga umuntu w'imbere cyangwa se ikavuga umuntu w'inyuma. Ubwo bavuze umubiri n'ikindi gice cy'umwuka gifatanyije n'ubugingo. Hari naho Bibiliya ivuga yuko umuntu agizwe n'ibice bitatu: umubiri, ubugingo ndetse n'umwuka. Tugiye rero gusobanura dushingiye kuri ibyo bice, ndetse tubihuze n'ibi biti byaribwaga mu ngobyi ya Edeni. Mwumvishe ko byari uburyo butatu. Hari ibiti byose Bibiliya yatubwiye ngo Adamu yari yahawe itegeko ryo kurya ku biti byose byo muri iyo ngobyi, ariko ahabwa no kutarya ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi.
nkuko turimo kubibona turaje dusobanure kurya kubiti byose byari bisobanuye ko byari ibiryo bisanzwe by'umubiri kurya ibiti byose kurya ibiti byose ku mbuto zabyo byari ibiryo bisanzwe mu buryo bw'umubiri ariko bifite n'icyo bivuga mu buryo bw'umwuka rero nuko ngo ibiti byose kubiryaho byari ibiryo by'umubiri noneho reka turebe noneho igiti cy'ubugingo igiti cy'ubugingo Bibiliya hano irakivuga dukomeje tugasoma mu gice cya gatatu cy'itangiriro duhereye ku murongo wa 22 na kabiri haravanga uwiteka Imana yavuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe kubyo kumenya ikiza n'ikibi noneho ataramura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose murumva igiti cy'ubugingo ni igiti umuntu abasha kurya akarama Imana nitugire neza cyane turasoma no mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 22 turahera ku murongo wa mbere haravango anyere ku ruzi rw'amazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi ruva ku ntebe y'Imana n'umwana w'intama rutembera mu nzira nyabagendwa hagati hakurya no hakuno y'urwo ruzi hariho igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12 cyera imbuto z'ubugingo z'uburyo bumwe uko ukwezi gutashye ibaye byacyo byari ibyo gukiza amahanga aya magambo arumvikana hakurya no hakuno y'uruzi hari igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12 cyera imbuto z'uburyo bumwe uko ukwezi gutashye ibaye byacyo byari ibyo gukiza amahanga turimo turabyumva igiti cy'ubugingo mu gifaransa bavuga ngo ni arbre de la vie cyangwa se mu cyongereza bakavuga ngo ni tree of life igiti cy'ubugingo ahangaha turareba Bibiliya igenda ivuga iki giti wakumva description yacyo wakumva uburyo gikiza indwara watekereza uburyo Bibiliya yatubwiye muri kiriya gice cya gatatu byatubwiye ngo ni igiti ngo umuntu arya akarama iki giti gishushanya Kristo Kristo niwe wenyine umuntu ashobora kurya ntapfe Kristo niwe umuntu ashobora kurya akabasha gukira indwara nituvuga kurya muhite mwumva kwizera ntago Kristo tumurya nk'uko umuntu arya ibyo kurya by'umubiri bisanzwe ahubwo uku kurya namwe nk'uko musanzwe mubizi umuntu ariye abagira ngo abeho nta kindi kintu umuntu rero yakora kugira ngo abeho mu buryo bw'umwuka atari ukwizera Kristo twigize gusobanura ijambo bita kwizera icyaricyo igiye mu nkomoko z'ikigiriki usanga kwizera bisobanuye kuba ucometswe ahantu hadapfa bisobanuye ngo umuntu iyo afite ubuzima bupfu umuntu wese utizera aba afite ubuzima bupfuye kwizera rero bisobanuye kuba ucometswe ahantu hari ubuzima budapfa niyo mpamvu rero kurya Kristo cyangwa se kurya ku giti cy'ubugingo nibyo bishushanya nubundi kwizera Kristo Imana nitugire neza cyane iki giti cy'ubugingo rero cyari muri yingo gishushanya Kristo ndashaka kubabwira ngo isezerano rya kera ryose ryabaga rifite ukuntu rigenda rivuga inkuru ku yindi ariko rifite icyo amarenga ririmo kurengura cyangwa se ririmo kugaragaza bisobanuye ngo ubuzima turimo gusoma mu isezerano rya kera cyangwa se muri iki gitabo cy'itangiriro n'ubuzima bwo bufite icyo busobanuye mu buryo bw'umwuka kandi ntago tubisobanura nk'uko tubishaka ahubwo dusobanuza iby'umwuka bindi duhuza amagambo ku yandi tugasoma amagambo yo mu isezerano rya kera tukayahuza nayo mu isezerano rishya nkuko tubonye dusomye mu itangiriro kugira ngo tubone ubusobanuro bw'igiti cy'ubugingo bidusabye kujya no mu byahishuwe buri mukanya twasoma no muri Ezekiyeli tukareba uburyo Ezekiyeli 47 tukareba yamaze uburyo yatembaga tukareba ukuntu mu mpande hameze ibiti ibyo biti bibiri yatubwira ngo byari ibiti bibasha gukiza indwara
Imana nitugire neza cyane. Rero ndashaka kubabwira nta kindi kintu gishobora gutanga ubuzima uretse Kristo Yesu. Nuba ngo mukuremwa kwa mbere mu itangiriro gufata igiti cy'ubugingo kigashyirwa muri Edeni byari igishushanyo kigaragaza yuko Imana yari itanze ubuzima kuri Adamu. Imana nitugire neza cyane. Ntago dushaka gusobanura ibindi bintu birenze kuri ibyo kuko ni ikintu cyumvikana, ahubwo turashaka gutinda ku giti cya gatatu cyitwa igiti cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Imana nitugirire neza. Nubundi reka dusome duhereye ku murongo wa 16 w'igice cya kabiri cy'itangiriro. Haranditse ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri ingobyi ujye urya imbuto zacyo ukushaka. Ku giti cyose aha twasobanuye ko ibi biti byose bisobanuro ibiryo n'ubundi Adamu yagombaga kurya mu buryo bw'umubiri. Ariko nituvuga Adamu gite dusobanukirwa ko uyu munsi nago tuvuga Adamu gusa, ahubwo turavuga umuntu wese. Umuntu wese wambaye umubiri ni umuntu ukomoka kuri Adamu. Umuntu wese w'umubiri akomoka kuri Adamu. Niyo mpamvu birivuga ngo na Adamu wa mbere. Umuntu wese ukijijwe, Bibiliya iratubwira ngo aba amaze kuba umwe na Adamu wa nyuma cyangwa se Adamu wa kabiri ari we Kristo. Rero umuntu wese w'umubiri, umuntu wese w'umubiri cyangwa se umuntu wese uri naturere utari uw'umwuka, Bibiliya yavuze ngo akwiriye kurya ku giti cyose. Aya magambo arashaka kuvuga ngo umuntu wese utekereza afite liberty, afite freedom, afite uburenganzira bwo gukora icyo ashaka. Kurya ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ni uburenganzira twahawe mu buzima bwacu bwa buri munsi, kuba wacuruza, kuba wakiga, kuba wemere kurya ku giti cyose ubuzima bw'uyu munsi bwa buri munsi. Ariko hari kondisiyo. Kondisiyo yavuze ngo hari igiti udakuriye kurya. Igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Turashaka kure niba ari igiti cyo kumenya, kugira ngo tumenye iki giti icyaricyo, turahita dutekereza umuntu agizwe n'umubiri, agizwe n'ubugingo, agizwe n'umwuka nk'uko twabivuze. Rero igice cyo hagati cyitwa ubugingo cyangwa se duhere ku mubiri, umubiri navuga ngo ni nka screen igaragaza icyo umuntu ari cyo cyangwa se ni nkuko televiziyo igenda ikagaragaza ibintu birimo imbere, buriya ntago ibigaragara inyuma n'ubundi babyaturutse mu byo mu babiri imbere mu imbere. None igice cya kabiri aricyo cyitwa ubugingo kigizwe n'amarangamutima n'ubwenge ariyo mindi, kikagira n'ubushake. None igice cy'umwuka kikaba kigizwe no gusenga, kuramya, kuririmba, ni igice mbega gikorana n'Imana mu buryo bumwe n'ubundi. None niba ari igiti rero nako igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, tubonye yuko ubwo ari ukumenya, duhita tubona yuko iki giti ni ikigaragaza ni ibiryo by'ubugingo. Kurya ku giti, kurya ku giti cy'ubwenge bisobanuye kuyoborwa n'ubwenge bw'umubiri, bisobanuye kuyoborwa n'ubwenge bwa kavukire, bisobanuye kugira inarijye, bisobanuye kudaha agaciro ubuyobozi bw'umwuka wera. Imana imaze kubwira Adamu imubwiye ngo iki giti nukirya gupfa uzapfa, yari imubwiye impfu ebyiri, yari imubwiye urupfu rw'umwuka, imubwiye urupfu rw'umubiri, n'urupfu rwa gatatu ruvuga ngo urupfu rw'iteka. Ayo imubwiye impfu eshatu. Umuntu wese iyo ayobowe n'amarangamutima ye akagira umutima
wiyobora akayoborwa n'ibitekerezo bye nta handi hantu bimwerekeza uretse mu rupfu. Niyo mpamvu umuntu wese udakijijwe twarabibonye biravuga ngo ameze nk'inyamaswa zipfa kuko igice cy'umwuka kiba cyarapfuye ntaga bagifite ubuyobozi bw'umwuka wera ngo bumuyobore cyiza. Ariko umuntu yamaze gufata icyemezo cyo kwiyobora biba aba yerekeza mu buzima bupfuye. Ubundi ijambo human being mu cyongereza cyangwa se umuntu ni ijambo human rifite inkomoko mu kigiriki risobanura humis bisobanura ground ni ubutaka. Ni kuvuga ngo iyo umuntu ayobowe ni numubiri akayoborwa n'amaranga mutima ye akayoborwa n'imitekereze ye ntashobora guhuza n'umugambi w'Imana. Reka dusome mu Baroma igice cya 8 harabidusobanurira neza. Abaroma igice ni cy'8 chapitre witi duhere ku murongo wa mbere aravuga ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho kuko itegeko ry'umwuka ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana yafite ishusho ya kamere y'ibyaha ikaba igitambo cy'ibyaha ngo gukiranuka kw'amategeko gusozwe muri we muri twe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikize iby'umwuka. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu. Aya magambo tuyatega amatwi cyane ku murongo wa 6. Umutima wa kamere utera urupfu bisobanuye umutima wiyobora selfishness ubuzima bwiyobora. Muri Bibiliya y'Igifaransa aravuga ngo ni l'homme livré à lui-même umuntu wiyobora umutima wa kamere umutima wiyobora nta handi werekeza ni mu rupfu. Imana ivugana na Adamu ikamubwira ngo umunsi wareye kuri iki giti no gupfa zapfa yari imubwiye ngo you are not able to govern yourself ntago ufite ubushobozi bwo kwiyobora amaranga mutima yawe arapfuye ibyo wibwira nta handi byerekeza ni mu buzima bupfuye. Imana nitugire neza cyane wowe unteza amatwi ndashaka kukubwira ngo wirinde ibintu byose bishobora gutuma wibwira ko wishoboye ntago wishoboye. Niyo mpamvu ni wibwira ko wishoboye ukiyobora mu buzima bwawe bwa buri munsi nta handi hantu bizakuyobora ni mu bubata bwa kamere. Nkurangiye impamvu ibyaha bikubata nuko wiyobora nuko uvuga ko wishoboye nuko uvuga yuko ibintu byose wabyikorera nuko mu mutima uvuga ngo ngiye iki kintu nzakireka nuko uruvuga ngo ngiye nzareka gusambana nuko uruvuga ngo ngiye nzareka kwiba wowe ntubishoboye. Impamvu utabishoboye nuko Yesu yemeye kudupfira yatubambe kumusaba kugira ngo abambe kamere abambe amaranga mutima yacu kugira ngo dusigare tuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu Paulo yandikira Abagalatiya igice ni cya 2 umurongo wa 20 yaravuze ngo nabambanywe na Kristo ndiho ariko si njye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri njyewe ibyo nkora byose mbikoreshejwe no kwizera. Bisobanuye ngo Pawulo amaze gusobanukirwa ko wadashoboye yahise yisabumitinga yahise yiha Imana amaze kuyiha arayibwira ngo I'm not able ntago nshoboye
njyewe nago nakishobora, njye nago namenye ikiza, ntago namenye ikibi. Icyakora Kristo wamfiriye yanazi neza ko ntashoboye. Nanjye rero amaranga mutima yanjye, ubwenge bwanjye n'ubushake bwanjye byose mbishyize muri Kristo Yesu kugira ngo abe ari uyobora imitekereze yanjye. N'ubundi nari nkikomeza n'ubundi mu Baroma igice cya 8:6, umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Umutima w'umwuka n'uwuhe? Ni imitekerereze yubakiye ku ijambo ry'Imana. Ni imitekerereze yubakiye ku kwizera Kristo. Ni imitekerereze yubakiye ku gutinya Uwiteka. Bibiliya tubwira mu migani ni igice cya mbere ngira ngo ni ku 7, haravuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Nuwango umuntu utangiye gutinya Imana, kubaha Imana, uwo niwe munyabwenge. Uwo niwe munyabwenge. Ariko umuntu wiyobora ufite icyo bita I mu cyongereza cyangwa se moi, umuntu muri we utekereza ko ari cyashoboye, nacyashoboye ujyanyije n'icyo yakakwiriye gushobora. Niyo mpamvu rero Imana ntago igusaba kwiyobora. Niyo mpamvu Yesu akimara kudupfira, ndumva ni Pawulo yabyandikiye Abakorinto, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 6, yaravuze ngo ntago muri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe amaraso y'igiciro cyinshi. 8 avuga ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Abari mu butware bwa kamere, wowe uneza amatwi, ndashaka kukubwira ngo umuntu wese utarizeye Kristo Yesu abakiri mu butware bwa kamere, muri we nta cyiza kibamo. Imana nitugire neza cyane. Tugarutse inyuma gatoya mu gice cya 7 mu Baroma, reka dusome ku 18 uhita ubyumva. Haranditse ngo nzi yuko muri njye, ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye, nta cyiza kimbamo, kuko mora nifuza gukora icyiza ariko kugikora ntako, kuko icyiza nshaka atari cyo nkora, ahubwo kibi nanga akaba ari cyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo nanga sinjyuba nkibikora, ahubwo icyaha kimbamo. Wowe unyinkurikiye ndashaka kukubwira ngo niba utekereza ko ari ibintu ushobora kugeraho kubw'imbaraga zawe, ntabwo uzabigeraho. Uzarangiza ukozwe n'isoni, uzarangira ubaye disappointed. Ibintu bigendanye n'agakiza nta muntu ubyigezaho, nta muntu ubyiha. Nubwo warira, nubwo wasenga cyane, ushobora gusenga ntibize. Agakiza twagahawe n'umwami Yesu ubwo twamwizeraga. Ukimara kumwizera, ufata amaranga mutima yawe, ufata ubushake bwawe, ufata ubwenge bwawe, ufata imyibwirire yawe, ufate buri kintu icyaricyo cyose ubishyire mu mwami Yesu, nibwo uzashobora kunesha ibyaha. Nari ndimo gusobanura kurya ku giti cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Kurya kuri icyo giti ndimo ndabisobanura, nagarukuza ngo ufate urubuto runaka ururye. Kivuga kuri aya magambo, hari abantu benshi bajya bigisha kuri iri jambo bakavuga ko Adamu na Eva icyaha bakoze ngo baryamanye n'inzoka, abandi bakagira indi mitekerereze ivuga ngo impamvu ngo icyaha bakoze ngo nuko bakoze imibonano. Ariko iyo mitekerereze irapfuye kubera ko ntago dusobanura ibyanditswe dukoresheje amagambo yacu, dukoresheje filozofi, dukoresheje imitekerereze yacu, dukoresheje siyansi. Nubwo ibyo nabyo ari byiza, ahubwo dusobanuza umwuka, iby'umwuka bindi. Nta hantu bibiri tubwira yuko baryamanye n'inzoka, kandi aho bibiri yiceceka nawe ujye uceceka, aho bibiri yivuga nawe ujye uvuga. Imana nitugire neza cyane. Ntukabisobanure uko byumva ibigendanye no kuba bararyamanye
ntago Imana yamumuremeye kugira ngo bacuruze amakara nubundi bagombaga kuzabyarana ariko biciye muri icyo kigero biciye muri icyo gika cyo kuryamana rero igiti bariye cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi nuko muri bo banze ubuyobozi bw'Imana banze ubuyobozi bw'umwuka wera bumva ko bishoboye bahita bafata icyemezo cyo gukomeza kwiyobora Imana rero kubera ko yari izi ko mu muntu nta bushobozi burimo bwo kugira ngo yiyobore nibwo yamubwiye ngo umunsi wariye kuri iki giti umunsi wariye ku giti cyo kwiyobora umunsi wibwiye kushoboye umunsi watekereje imigambi yawe ntugisha uwiteka inama umunsi wakoze ibintu bitarimo Imana nta handi bizakujyana urupfu ruvugwa ngaha rero nuko uzatangira kumva muri wowe Imana itakwishimira nuko uzatangira kumva watangire kuba imbata z'ibintu bitandukanye Imana nitugire neza cyane ndumva aya magambo arimo kumvikana ndashaka kubabwira icyazanye Yesu n'ukugira ngo aduhe kamere ye namara kuyiduha ibyo dukora tubikore tubikoreshejwe nuko twizeye Kristo Imana nitugire neza cyane dusomye mu gice cya gatandatu cy'Abaroma n'ubundi duhere ku murongo wa mbere haranditse ngo nuko tuvuga iki tugumye gukora ibyangu ubuntu busage ntibikaboho mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute ntimuyuziko yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nkuko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa data wa twese abari nako natwe tugendera mu bugingo bushya ubwo twateranijwe nawe gusangira upfu nk'urwe niko tuzaba duteranijwe nawe gusangira kuzuka nk'ukwe murongo wa gatandatu kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho twe kugumya kuba imbata z'ibyaha kuko wapfuye abatsindishirijwe ibyaha aya magambo icyo ashaka kutubwira arimo aratubwira umumaro ukomeye wo gupfa no kuzuka bya Kristo Yesu akimara kubona yuko umuntu akoze icyaha muri we yahise akomeza umurimo wo kuducungura Yesu rero yabonye yuko umuntu adashoboye kwigeza mu gakiza kubera ko umuntu akimara gukora icyaha yahise ahinduka mubi muri we yahise agira kamere yo kurwanya Imana ni nayo mpamvu biri yatubwiye mu baro mu gice cya munani iratubwira ngo umutima wa kamere ntushobora kunezeza Imana yo mpamvu rero ukwire gusobanukirwa ko Yesu yagupfiriye ukamenya ko kugira ngo wigeze mu munezero w'Imana kugira ngo ugere kuri perfection kugira ngo ugere mu kunesha ibya kugira ngo ugere ku kigero gishyitse nuko ibyiringiro byawe nuko ubuzima bwawe nuko imigambi yawe nuko imitekerereze yawe nuko ubushake bwawe byose ubishyira mu buzima bw'umwami Yesu kwemera rero ibyo bintu byose ukabishyira muri Kristo Yesu niko gupfa niko gupfana na Kristo ndatanga urugero umuntu aramutse ubaye inshuti n'umuntu akakubwira ngo ntuzongere kwitekerezaho igihe cyose ujye untekerezaho ntago ufite ubushobozi bwo kwitekereza ahubwo n'ujye ujya kwitekerezaho ujye umbwira ngiye nkubwira ikintu kwiriye gukora icyo gihe ugira ngo we waburiho haba hariho wa wundi urimo kuguha ibitekerezo waba ubayeho kubw'uwo muntu ntago wabayeho kubwawe uko niko no muri Kristo Yesu biri muri Kristo Yesu adusaba kujyanga imigambi yacu imitekereze yacu ibi ikorewe mu mwami Yesu bubu buzima bwa Kristo ni nayo mpamvu kubizera Kristo bibiratubwira ngo dufite gutekereza kwa Kristo
Nta handi gutekereza kwa Kristo guturuka, nuko ibyo twibwira n'ibyo dutekereza n'amaranga mutima yacu bigomba gushingira ku byanditswe byera, bikwiye gushingira ku by'Imana ishaka, atari ibyo nshaka, atari ibyo undi muntu ashaka, atari ibyo ababyeyi bashaka, atari ibyo sosiyete ishaka, atari ibyo undi muntu ashaka, uretse ibyo Kristo ashaka, uretse ibyo iby'ubwenge bw'Imana, iby'ubwiru bw'Imana bushaka. Aha ni nawe Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ngo umuntu nashaka kunkurikira yiyange, yikore umusaraba iminsi yose. Bira icyongera bavuga ngo he have to deny himself. Ugomba kwihakana, ukavuga kutishoboye, ukavuga ko ntacyo uri cyo, ukavuga ko udafite Yesu n'ubundi ntacyo washobora. Niyo mpamvu ubuzima bwo kwikora umusaraba iminsi yose bisobanuye kumva ko ntacyo ushoboye, kuhakanira inarije, guhora uvuga yuko ushoboye ukabireka, kumva ko ari ibintu wowe wigejejeho ukabireka, ahubwo ugatekereza ubuzima bw'umwami Yesu ko ari wakugezeje kubyo wagezeho. Ibi ngibi birimo birahura naho abantu bigize kubaza Yesu ni mu butumwa bwiza, baramubwira ngo mbese abakizwa ni benshi. Yesu arabasubiza ngo no, mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Kunyura mu irembo rifunganye Yesu yabivuzeho, hari irembo rifunganye, hari n'irembo rigari. Irembo rifunganye biravango rinyuragwamo n'abantu baki, ngo kandi kurinyuramo biraruhishe. Ariko irembo rigari cyangwa se irembo ry'igihogere rinyurwamo n'abantu benshi. Aya magambo n'ubundi Bibiliya irabivuga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo nko mu gice cya 7, yumva ari hayo magambo ari. Cyo cyakarindwi murongo wa 13 haranditse ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi, ariko irembo rifunganye n'inzira ijyana mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake. Imana nitugire neza cyane. Irembo rifunganye ni irembo umuntu anyuramo yiyambuye ubunarige, yiyambuye ibyo yibwira ko yashobora kandi atabishobora. Ndakubwiza ukuri, nta kintu kimwe washobora udafite Kristo. Ntabwo ubwami bw'Imana wazabuturamo udafite Kristo. Ibyaha ibyo byose bikunesha bituruka yuko wowe ubwawe wigeragereza. Oya, ntabwo ukwiriye kwigeragereza, ahubwo ukwiriye kwegera Kristo, ukamwegera mu ijambo ry'Imana. Kubera ko kwigeragereza mu mubiri naho wabishobora uyu munsi, ntabwo ejo uzabishobora. Kubera ko umuntu uyu munsi ashobora kugaragaza isura yabaye mwiza, ejo akazagaragaza isura yabaye mubi. Umuntu arahinduka rwose. Uyu munsi ashobora kuba atabeshye, akeje akagera muri circonstances zimusaba kubeshya. Uyu munsi umuntu ashobora kuba atasambanye kubera ko atahuye n'uwo basambana. Uyu munsi umuntu ashobora kutiba kuko atajyanywe aho amafaranga ari. Icyo gihe rero kuba utabikoze ntago bigaragaza ko uri mwiza. Uri mwiza se gutahuye na bya bintu. Kristo wenyine ni udahinduka, niwe mwiza, niwe twizera, tukamwizera turi mu bibazo, tukamwizera duhagaze ahantu twagakwiriye gusambana. Ntidusambane kuko ari ubiduhaye, tugahagara ahantu abantu hano hari amafaranga twakibye. Kristo akaduha imbaraga ntituyibe. Kristo ni uduha guhagara ahantu twagakwiriye gutukana ntidutukane. Kristo ni uduha guhagara ahantu twakagombye kurwana ntiturwane. Kubera ko Paulo yandikiye Abafilipi arabwa ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Rero ndakwinginze wowe nkurikiye wirinde kurya kuri iki giti cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Urakimenye ni igiti cyo kwiyobora, ni igiti cyo kuyoborwa n'amarangamutima yawe,
n'ubushake bwawe ndetse n'ubwenge kuko nibyo bice bitatu bigize igice cy'ubugingo. Rero wiyoborwa n'umubiri, iyoborwa n'ubwenge bwawe, yoborwa n'ijambo ry'Imana, yoborwa n'ubushake bw'Imana. Nta nubwo ikigaragaza ko umuntu akijijwe ntagaruko adasambana, nta nubwo aruko atiba, nta nubwo aruko ataroga. Oya, hari abantu badasambana kandi badakijijwe, hari abantu batiba kandi badakijijwe, hari abantu bataroga badakijijwe. Ikigaragaza ko umuntu ari umukristo nuko yizeye Kristo, nuko yemeye kunyura mu irembo rifunganye, nuko yemeye gufata amarangamutima ye n'ubushake bwe n'ubwenge bwe akabijyana igorogota agapfana na Kristo. Ibyo akora mu mubiri akaba bikoreshwa no kwizera imbaraga z'umusara Kristo, akabikoreshwa n'imbaraga z'Imana zo mu ijambo ry'Imana zamutuyemo zikamumurikira zikamubwira ngo iki ni ikibi akakireka, iki ni ikiza akaba ari cyakora, atabiyobowe n'ubushake bwe. Kukubera ko ubushake bwawe hari aho bugarukira. Ntabwo umwana w'Imana ari udatukana, ahubwo n'udatukana abihawe na kamere y'Imana. Imana nitugire neza cyane. Umwana w'Imana nuwemera kwikora umusaraba wa Kristo iminsi yose, akemera kubabazwa ku bwa Kristo, akemera gutukwa ku bwa Kristo, akemera gususugurwa ku bwa Kristo. Abo bantu Bibiliya tubwira ngo niyo bapfuye, Bibiliya bavuga ahirwa bapfa, bapfira mu mwami. Umwuka nawe akavuga ngo ye, ngo nibaruhuka imiruho n'imihati. Imana rero nitugire neza, icyo kirumvikanye. Ntukarebe umuntu ngo kuko atiba ngo arakijijwe kuba dasambana, arakijijwe kuba datukana. Oya, ahubwo ujye ureba umuntu ukora ibyo data ashima. Niko Bibiliya ivuga. Matayo igice cya 7 umurongo wa 21. Harabanga umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si buzinjira mu bwami bwo mwijuru, keretse ukora ibyo data wo mwijuru ashaka. Gukora ibyo data wo mwijuru ashaka ni ugukora ibyo ijambo ry'Imana rishaka. Imana nitugire neza cyane. Rero ndashaka kubabwira ngo tuve mu myumvire y'amadini, tuve mu myumvire y'ibindi bintu runaka, twe kwisanisha n'abarokore, ahubwo duhinduke. Ntabwo Imana izatwara abantu bisanishije n'abarokore. Ntabwo Imana izatwara abantu bakoze ibyo abarokore bakora, ahubwo izatwara abantu banyuze mu irembo rifunganye. Ushobora kuba warabyiganye, ushobora kuba warabonye abandi babikora nawe ukabikora, ushobora kuba warabonye abandi bavuga neza nawe ukitoza kuvuga neza, ushobora kubona ubona bararetse gutanga ruswa nawe ukabireka. Ariko ntagako ariko gakiza. Agakiza ni ukumva Kristo ko yagupfiriye, kamenya ko yapfiriye ibyaha byawe, ukayoboka ubushake bw'Imana, warangiza kubuyoboka muri wowe ukagenda uvutse ubwa kabiri, none ugahabwa kamere igutera gukora ibyo gukiranuka atari uko wabikopeye ku bandi bantu. Imana nitugire neza cyane. Isomye mu gitabo cyo kuva mu gice cya 12 hatubwira ukuntu Imana abwiye Mose ngo nagende abwira Abisiraheli babaga umwana w'intama utaramara umwaka udafite inenge, nibarangiza bamurye bamwokeje, nibarangiza ngo amaraso bashyire ku nkomanizo z'imiryango. Aya magambo minsi yashize nayatekerejeho, nsanga hari buriya muri Egiputa bashobora kuba mwe barabibonye. Hari abantu bashobora kubaga umwana w'intama bakabana mubaga afite inenge kuko bataza amabwiriza, ntibasomye ijambo ry'Imana. Bashobora no kubaga umwana w'intama ucumbagira, bashobora kubaga umwana w'intama urengeje umwaka, cyangwa se umuntu aje akagusanga urimo kurya inyama ntiyamenya ko ari umwana w'intama, ntago yamenya ko ari umaze umwaka cyangwa atamaze umwaka. Inyama z'intama n'izi hene n'izi nka byose ni zimwe. Ushobora kubona murya inyama nakagenda akarya inyama, wenda akarya izihene, ariko kondisiyo ni ukurya umwana w'intama, ni ukurya umwana w'intama utaramara umwaka udafite inenge. Ibintu byo kwigana ni bibi. Bimwe mu bintu bitumye isihura n'ibibazo ni uko ubukristo abantu babugize kwigana,
abantu babona abantu babwiriza nabo akaba ngo ngiye kubwiriza umuntu yabona undavuga mu ndimi nakaba ati nange ngiye kubyitoza abantu babona umwe yabaye pastor ati nange ngiye kwiga theology mbyi oya wirinde kwigana ukwire gukora ikintu kubera ko wahawe kugikora na nyiracyo ariwe Kristo ndimo ndabatoza kutayoborwa namaranga mutima n'ubushake bwacu cyangwa se n'ubwenge bwo tukayoborwa n'umwuka wera tukayoborwa n'ubushake bw'Imana ibyo bintu nubikora nibwo uzabura umwana w'Imana utafite inenge udafite inenge niba warahawe ikintu n'umwuka ugikore unezerewe kuko nicyo kizaguhesha ubugingo ariko ibintu byo kwigana tubireka ahubwo tuba abana b'Imana bavutse ubwa kabiri bari umwana w'intama wokeje ari hari nabaziriye bwenda zitetse cyangwa bakazirya rimbisi kandi amabwiza avanga ngo nokuzirya zokeje kabiri bakazirisha imboga zisharira gatatu bakazirisha imitsima idasembuye na amabwiriza mu gakiza habama amabwiriza niba biriva ngo turizera umuntu ni yatuza kanwa ke akizera ko Kristo ari umwami akabyizera mu mutima ngo azakizwe ukabutaragize ngo muri we wizere Kristo byatuza kanwa ukabutarahuye n'ubutumwa bwiza bwa Kristo kuko biratubwira ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana Yesu wizera wese agakiza uhere ku Muyuda ukageza ku Mugiriki n'amagambo Paul yavuze mu Baroma mu gice cya 16 ubutumwa bwiza niba warahuye nabwo buraguhindura ukaba umwana w'Imana ntaga ikimana igushakaho ntaga ari ukudasambana ntaga ari ukuti oya nuhinduka umwana w'Imana ibyo bya byose listing ukaba ngo byarakunaniye kwikinisha gusambana nibindi byinshi bitandukanye ibyo byose uzabinesha kuko umuneshi wabyo uwabijyanye igorogota akakubambirwa umwanditsi urwandiko rwa kabiri rw'abakore n'igice cya 5 murongo wa 21 haravango utarigize kumenya icyaha imana muhinduye icyaha kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana hari uwakubambiwe igorogota hari uwabijyanye igorogota hari uwabyikoreye byose hari uwavuze ngo byose birarangiye Imana nitugire neza cyane. Uwo ngo numushyiramo ibyiringiro byawe, ntago uzakorwa n'isoni. Uzagira imbaraga zibinesha. Ntago uzirwa ubyiruka inyuma wibaza ngo nzabinesha gute. Ahubwo muri we nukomeza kumwiringira, kimwe kizagenda kigenda n'ikindi kigende uzisanga byabaye nk'inzozi imbere yawe. Ndetse uzajya wibuka ngo mbese ko natukanaga byagenze gute. Ko nasambanaga ko nagiraga irari byagenze gute. Ko nibaga nkaba naramenye amazu nkaba narakoze ibintu bikomeye byagenze gute nta handi hantu byagiye ni Yesu wabijyanye gorogota ubyiringiro bya bishyire muri Kristo Yesu kuko muri we niho honyine dukura ubushobozi bwo kunesha ibyaha Bibiliya irabisobanura turimo turasobanura kutarya ku giti cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi niko kuyoborwa n'ijambo ry'Imana nituyoborwa n'ijambo ry'Imana tukayoborwa n'umwuka tukayoborwa n'iki Imana ishaka ntago icyo giti tuzaba tukiriyeho tuzaba dutandukanye n'upfu tuzaba turi abana b'ubugingo Imana nitugire neza cyane ndashaka kukubwira nkurikiye icyaguhesha amahoro icyaguhesha kunesha ibyaha n'ukwizera uwabambwe kandi uyu wabambwe biratubwira ngo byari byarahanuwe uherekera kose Yesaya 53 yari yarabivuzeho Imana nitugire neza cyane yabivuzeho Isaya 53 katuhasome murongo w'icumi harabango ari kuwiteka yashimye kumushenjagura yamushenjaguye ku bwawe yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro azarama ibyo uwiteka ashaka bizasohozwa neza no kuboko kwe azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe bimuhaze umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi bareshwa gukiranuka no kumenya kandi azishyiraho gukiranirwa kwabo ndashaka kuguhumuriza nkubwire ngo
Yesu ashoboye ibyawe. Ibyakunesheje byose Yesu yabijyanye igorogota. Yishyizweho ibyaha by'abari mu isi. Niwe wabaye igitambo gikuraho ibyaha. Mu isezerano rya kera mubarewe natubwira ibitambo byo gukuraho ibyaha, ibitambo byo koswa, ibitambo by'uko barama. Yesu yahindutse igitambo gikusanya ibyo bitambo byose, yikoreye ibyaha byawe. Rero ikintu cyakugize imbata nuko ushaka kubyineshereza ku bushake bwawe, ariko nufata ubushake bwawe ukabushyira muri Kristo, imbaraga zawe ukazishyira muri Kristo Yesu, ugakunda Kristo umukundishije ubwenge bwawe n'imbaraga zawe n'ubushake bwawe bwose n'ubwenge, muri we uzaba umutsinzi kurushaho, uzaba umutsinzi na uzagera ku kigero watura amagambo nk'ayo Paulo yavuze mu Baroma gice cya 8, yaravuze ngo mbese ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Yageze kukigira avuga ngo naho byaba ari urupfu, naho byaba ari abamarayika, naho yaba inzara, naho yaba inkota, netore by sense, nta cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Iramaze kugera ahantu heza ubushake bwe, amarangamutima, igice cye cyose, ubuzima bwe bwose, ibyiringiro bye yari yaramaze kubiranguriza mu mwami Yesu, asigaye abona nta kintu ashoboye, Kristo ari uza gushoborera ibintu muri we. Rero byamuteye kugira imbaraga zo gukora ibintu bidasanzwe. Rero Imana iguha umugisha w'unkurikiye kubera ko umaze gusobanukirwa iki giti icyaricyo. Giti cy'ubugingo nacyo nakivuze, navuze ko iki giti ari Kristo. Nuko ngo dukwire kuva mu ntekerezo zo kurya ku giti kimenyekanisha ikiza n'ikibi, habwo tukagana ku giti cy'ubugingo kuko ni nacyo twagenewe, kandi icyo giti twavuze ko ari Kristo. Rero turimo gusoza Bibiliya ivuga igiti cy'ubugingo, ikavuga umutsima w'ubugingo, ikavuga amazi y'ubugingo, ibyo bintu byose Bibiliya, ndetse hari naho bavuga igitabo cy'ubugingo. Ibintu byose muzumva byose biheruka ijambo ubugingo. Mujye mumenya ngo ni Kristo. Ni Kristo burimo kuvugwa kuko niwe wenyine abantu bandikwa muri Kristo, bakaba bari registered mu buryo amazina atazibagirana. Kuko ari abantu batekereza ku gitabo cy'ubugingo ngira ngo ari nka cya registry kiri hari akibipapuro Imana igenda ikandikamo, bamwe bakavuga ngo ejo irasiba cyangwa ikongirikane. Ariko ndashaka kubabwira Yesu niwe gitabo cy'ubugingo. Yesu niwe twizera, tukaba twanditswe muri we, tukaba turaregistre, tukaba turi registered muri we, tukaba dufite assurance z'uko impanda nivuga tuzumva. Yesu niwe mutsima w'ubugingo tubasha kuryaho. Basogokuruza bariyeho, bari umutsima wo mu butayu barapfa, ako twebwe twahawe umutsima turyaho tukarama, naho twaba twarapfuye tukongera tukabaho. Yesu niwe mazi y'ubugingo, niwe tunywaho tugashira inyota yo gukora ibyaha, tukabaho tufite inyota zo kuba mu bwami. Yesu niwe mazi amara inyota, aza akadukamuramo gukunda isi, akadukamuramo gukunda ibyaha no kubirarikira, akadutiramo inyota yo kurarikira ubwami no kubuturamo. Uwo niwe giti cy'ubugingo, uwo niwe mazi amara inyota, uwo niwe turyaho tugakira, uwo niwe biti byateye hafi, uwo niwe bibabi Bibiliya yavuze mu byahishuwe abantu bashobora kubona bagakira indwara. Imana nitugire neza cyane. Icyo giti ndakwifuriza kukiryaho, icyo giti ni Kristo, icyo giti ni ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Ndakwifuriza kugira ngo Kristo akubere ubuzima. Ubundi Kristo natandukaniye n'ijambo. Kuko Yohana yarabivuze ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Ibyaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Rero ndashaka kukubwira ngo ijambo ry'Imana nurisoma ukarihishurirwa ukarimenya, uzaburiye ku giti cy'ubugingo, uzaburiye ku mutsima w'ubugingo, uzaburi unyweye ku mazi amara inyota. Kandi kindi, kubwo guhinduka kwawe, kubwo gutera imbere kwawe, kubwo gukuharana gukomeza kwezwa naryo, uzabunanditswe no mu gitabo cy'ubugingo, kandi twabonye ko icyo gitabo ari Kristo. Imana nitugire neza cyane. Ibiti byose dukure kubiryaho, ariko tugasobanukirwa ko ibintu byose tubyemererwa, ariko atari ko byose
bitugirira umumaro. Imana nitugire neza cyane, mbifurije kuyoborwa n'umwuka, mbifurije kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, mbifurije kurya ku giti cy'ubugingo ari cyo Kristo, kurenza uko turya ku giti cy'ubwenge kimenyekanisha ikiza n'ikibi kandi kikaba cyerekeza mu rupfu, kandi twabonye ko umuntu adashoboye kuko nubundi muri kamere ye ntashoboye. Ubushobozi rero umuntu yabubona yigorogota ubwo yizeraga Kristo akakira kamere y'Imana igatura muri we. Murakoze, reka dusenge Imana. Muremyi wa byose, nta yindi mana imeze nkawe. Uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Nsenge bene Data bumvisha ijambo ryawe, ubaho umugisha abari barabaswe n'inarige no kwiyobora n'ibya bitandukanye twebwe tutabasha kumenya mu migabane itandukanye, mu bihugu bitandukanye. Ubaho umugisha, kandi umugisha wo kunesha ibyaha, umugisha wo gukomera, umugisha wo gutera imbere mu mwuka, umugisha wo gukanguka tukava mu bitotsi bibi, umugisha wo gukira indwara zatugize akarande, umugisha wo gukira ububata bw'ibyaha bitandukanye byaje mu isi kubata abantu, umugisha wo kuba kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, umugisha wo kunywa ku mazi amara inyota, amazi y'ubugingo ariyo jambo ryawe, umugisha wo kurya ku mutsima w'ubugingo ariwe Kristo Yesu. Uwo niwe turya tugashira inzara, uwo niwe tunywa tukashira inyota yo gukora ibyaha, ubwo tukagira inyota yo guturana na Kristo ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ibyo nibyo byeza kandi bigatunganya kandi bikageza itorero ku kigero gifatika ari ryo mugeni mwiza wa Kristo. Urakoze mwami, tugire neza umugisha buri muntu wese, kandi mwami ijambo ryawe dusanzwe tubizi ko ritagenda ubusa bwo rizakora icyarizanye, turaryizeye ko rizakora byinshi birenze ibyo twavuga mu izina rya Yesu. Amen. Ndashaka kubabwira nimero ya telefone kugira ngo nimuba mufite ikibazo cyangwa si inyunganizi cyangwa si ikindi kintu runaka ushobora kugira kuri iyi nyigisho twigishije, ushobora kuba wafashe icyemezo cyo guhinduka aribyo bita kwatura nako cyangwa se kwihana repentance, ukaba wahamagara kuri nimero yanjye cyangwa se ukohereza SMS nimero ngiye kuguha, inakora kuri WhatsApp, wananyandikira aho waba uri hose. Nakubona Bibiliya iratubwira ngo mu rugendo dukwiriye gufashanya, ntago dukwiriye kwizirikana. Nimero rero ni 0789 99 27 200, 0789 99 27 200. Imana ibahe umugisha, nakagaruka. Imana ibasure. Amen.